Amen. Imana irakomboye. Yego. Imana iragusubije. Ibikomere Ikugiriye neza. Haleluya. Amen. Amen. Letasika debotota meniasi. Amen. Elebotasika debotota. Amen. Wari umaze iminsi nta byiringiro, Yego. ariko Imana iragutabaye. Amen. Eletasire, wowe urwaye, Imana iragutabaye. Amen. Wowe ushaka urugo, Yego. Imana irubatse. Amen. Imana iyi Pasika iyo hari abantu bayizeye. Haleluya, haleluya, haleluya. Ndabasuje cyane bantu mukunda mukunkurikira muri benshi, Imana ibahe umugisha cyane. Amina. Nk'uko musanzwe mubizi ni Aline Official TV. Imana ibahe- Haleluya. Haleluya. Amina. Waba uri mu Rwanda, uri hanze y'u Rwanda, Imana ikumere umugisha kandi Imana ikomeze kukurwanirira. Yego. Uri mu bitaro, mbese Yes. situation yose waba uhagazemo, waba bakwanze, waba uri mu burwayi, waba uri mu bihe bikomeye, ndagira ngo nkubwire ngo uyu mwanya Imana ibane nawe. Amina. Muri iyi Pasika hari nk'uko muri kubibona, ndakwakiriye igira Pasika nziza. Urakoze mu izina rya Yesu, Imana iguhe umugisha. Imana ishimwe cyane. Merci yose. Nawe udukurikiye, Imana izaguhe Pasika Amen. kuyirya, iguhe kuyirya. Nutazabona Pasika, Yego, Imana yihangane. izamuhe kumwuzura Umwuka Wera. Aha, Imana iguhe Muri iyi umugisha. minsi, muri ibi bihe bya Pasika, ndi kubwira Imana ntizukira mu bari Haleluya, haleluya, haleluya. Elebota sika ngo debotota. nizukire mu bataye Mwuka Wera. Imana izukiye mu bataye Mwuka Wera. Bongere buzure Umwuka. Imana iguhe umugisha. Haleluya. Amen. Yego. Nicyo cyifuzo mfite kuwa ejo. Yego. Nuko azazuka, Yeee. azazukira, Ubyifuje neza. azazukire mu bahanuzi. Yesu azavukiye mu bahanuzi. Azukire Eleta sika mu debotota. bapasiteri. Wakira kuzuka mu izina rya Yesu. Azukire mu Wakira bavuga kuzuka. biravuga bose. Wakira ubutware. Amen. Wakira ubushobozi. Imana Yego. izukire muri twe. Yes. Uyu mwaka Uyu Imana mwaka. izuke Yego. ku bwawe. Amina. Imana ishimwe cyane. Nk'uko muri kubibona ni umutumishi wa Mungu. Karibu Amen. kuri Aline Official TV. Imana iguhe umugisha. Ikaze n'ikaramu, n'ikaze. Yego. Wumve ko Aline Official TV Yego. ni mu rugo. Amen. Murakoze, arakoze kunyakira, Imana iguhe umugisha. Amen. Umbwiye akantu keza cyane. Yego. Unyifuje Pasika nziza. Yego. Niwo muntu wa mbere umuhoreye agasha unyifuza Wow. Pasika nziza. Haleluya. Amen. Niwo muntu wa mbere unyifuje No, akantu Imana keza. imuhe umugisha. Pasika nziza. Imana Imana ishimwe. iguhe umugisha mu izina rya Nawe Yesu. unkurikiranye Yego. udafite uwakubwira ngo Pasika nziza, wifurije Pasika nziza. N'abakira Pasika nziza. Amen. Wongere ubeho. Amina. Kuri iyi Pasika wongere ubeho. Haleluya. Uri kubona biri kwanga, wongere ubeho mu Wongere izina ubeho mu izina rya Yesu. Yego. Turamwakiriye atangira twibwira mu mazina ye. Yego. Namara atubwire ijambo ry'Imana. Namwe muri kubibona. Yego. Twagize umugisha, turi kunyagirwa n'akavura ka Mwuka Wera. Yego, ni umugisha. Turi kubwira Imana ngo Mwuka Wera, uko aka kavura kari kumanuka, Yego. ariko katumanukira ko kuvuga Amina. Mwuka Wera udasanzwe. Haleluya. Nkunda kubwira abantu nkababwira ngo Imana ikugira udasanzwe mu bihe Yego. bidasanzwe. Yego. Ni ukuvuga ngo muri aka kavura Imana yongere iduhindure. Ni abantu badukurikiye kuri Aline Official. Amen. Imana ibagiye udasanzwe. Yego. Imana igutabare. Yego. Imana ikuhamore. Haleluya. Imana ikugirire Imana neza. ishimwe. Kuko ari nta jambo Yego. Imana ivuga ngo Haleluya. rihere leta sikatebotota. Oh, Wowe ukurikiye Haleluya. Aline Official, Yego. Imana iragutabaraye. Amen. Imana irakomboye. Yego. Imana iragusubije. Ibikomere Ikugiriye neza. Amen. Imana itwomora ibikomere Yego, by'ibirara. yego. Urakoze. Twarakomeretse. Yego. Abantu baratwanze. Yego. Abantu badusebeje. Yego. Ariko abantu bose barimo bakurikiye Aline Official, Yego. ni ukuri Imana irambye ngo hari ubutabazi bwihuse Amen. Imana ibahaye. Babwakire. Hari ubutabazi bwihuse. Babwakire. Wumva wowe uzi ko bitashoboka. Yego. Nta buzima Imana itaguhindurira. Amen. Nta hantu Imana itakuvana. Yego. Uyu mwaka Imana iragutabaye. Amen. Uyu mwaka Imana iragusubije. Amen. Eletasika de botota. Oh, hallelujah. Imana ishoboye byose. Ishoboye. Imana irakora. Amen. Imana iratsinda. Amen. Imana igutsindishiriza. Abantu bari barabuze batsindishiriza. Uyu Yesu nazuka azukire mu kibazo cyawe, narangiza asiga agikora. Uvuze akantu k'ubwenge. Abantu babuze ubatsindishiriza. Abantu babuze ubasubiza. Ariko Imana iravuze: "Dore mu mpinga y'imisozi aho utuye, Imana iragutabara." Amaguru yuzanye inkuru nziza. Yeee! Ayo maguru. Haleluya! Aho hatinda. Yebotasika. Amaguru yuzanye inkuru nziza. Turi kubyina wowe wihebye, wowe uzi ko bitashoboka, wowe bazinze, wowe basebeje, uzapfa utabyaye, uzapfa nta buzima. Wumva ijambo ry'ukwezi rya Pasika. Ejo nk'iki gihe, ku irembo ry'i Samariya. Ejo nk'iki. Ejo nk'iki gihe. Amen, ejo nk'iki gihe. Dore mu mpinga y'imisozi amaguru yuzanye inkuru nziza. Ejo nk'iki gihe. Akira gutabarwa. Hallelujah. Ejo nk'iki gihe. Haleluya, Mana ishimwe. Imana iratabara. Imana iratsinda. Imana iromora. Amen. Imana irasubiza. Abantu bose bari hano mu materaniro kuri Arine Official ni live. Imana irambwira ngo uko waje siko ugiye gutaha. Waba uri mu kazi, Imana iragutabaye. Uko waje, ahantu hose uri, Imana iragutabaye. Imana iragusubije. Akira ibyawe. Haleluya. Haleluya. Amen. Mana. Letasika debotota beniasi. Amen. Elebotasika debotota. Amen. Wari umaze iminsi nta byiringiro, ariko Imana iragutabaye. Amen. Eletasire, wowe urwaye, Imana iragutabaye. Amen. Wowe ushaka urugo, Imana irubatse. Amen. Imana iragutabaye. Iyi Pasika iyo hari abantu bayizeye. Amen. Utarizeye Imana. Imana iravuga ngo iyi Pasika turimo, ayiwe, hari ijambo Yesu yabwiye Yeremiya. Aravuga ngo hahirwa umuntu wizera Uwiteka, nawe akamubera ibyiringiro. Amen. Nta wundi mumetero urenze Yesu. Nta wundi mukarate urenze Yesu. Haleluya. Nta wundi wagutabara Amen. atari Imana. Nta wundi wakuomora atari Imana. Uyu mwaka Imana iza gutabara abantu barimo basenga bari hano kuri Arine Official. Amen. Imana iramye, agakira gutabara, Amen. akira gutsinda. Amen. Imana iragusubije. Amen. Imana irakomboye. Amen. Imana iragutabaye. Hallelujah. Nawe zamura haleluya. Haleluya, haleluya. Erabotasika. Dore mu mpinga y'imisozi aho utuye, Imana iragutabaye. Amen. Mwakira ijambo ry'Imana. Amen. Imana ishimwe. Birahindutse. Imana irambwira ngo hari abantu Imana ihaye Pasika. Ndabonaga abantu barwaye batatu. Imana irambwira ngo ivanye kanseri muri iri teraniro. Amen. Bivuze iki? Waba uri mu kazi, waba uri mu biro, ahantu hose uri, Imana irambwira ngo iragukishije. Yesu arakomoye. Kandi rero ngo hari ubutabazi bwihuse Imana iguhaye. Amen. Ni ukuri, Imana irambwira ngo akira ijambo papa, akira ijambo mama, akira gutabarwa, Hallelujah. akira gutsinda, Hallelujah. akira Hallelujah. ubuzima, Amen. akira imbaraga z'Imana ishoboye byose. Imana iragutabaye. Amen. Kuko ari nta jambo Imana ivuga ngo rihere, Imana iragutabaye. Hallelujah. Dore mu mpinga y'imisozi, Amen. naho twanyagirwa, Imana iragutabaye. Ntabwo nafashe. Imana irambwiye ngo hari imigisha Imana ifunguye. Wumva mu byo, wowe wihebye, wowe byacyanze, wowe wabuze inzira, wowe bikomeye cyane, Imana irambwira ngo nta bwenge cyangwa ubuhanga cyangwa inama byabasha kurwanya icyo Imana yavuganye nawe. Nimba ari icyo Imana yakubwiye, ibuka byabi abantu baturwanya batabashisha Imana, abantu baturoga bati Haleluya. Imana irambwira ngo Imana Imana ishimwe. kurengerwa. Haleluya, ntakiye urengeze muri iyi. Ndabyumvishe. Amen. Abantu baturwanya batabashije Imana, abantu baturoga batayibashije, Amen. Imana ikadutabara itababajije. Bivuze iki? Ibiturwanya byose ni ibiremwa, Yesu ni umuremyi. Abantu bagira ahaha, ndumva Imana, ndumva Imana, ndumva Imana, ndumva itsinda. Yewe rine we, Imana irambwiye ngo itabaye abantu bose. Imana ibatabare. Umva mama, akira gutabarwa. Hallelujah. Wakira ubutsinzi. Amen. Imana irakomeye uyu munsi. Amen. Wakira ubutware uyu munsi. Ijambo riravuze ngo rya Pasika, mu mpinga y'imisozi. Dore mu mpinga y'imisozi amaguru y'uzanye inkuru nziza mu rugo rwawe, ku buzima bwawe. Imana irakomoye ngo mwakire Pasika nziza irabamuye mu izina rya Yesu. Amen. Wabasengera, hari abantu batakaje ibyizero, kwizera kubari. Ariko ndagira ngo udufashe gusenga Imana muri uyu mwaka, muri aka Tugiye kanya. guhamagara Imana. Izukire mu bantu batakaje kwizera, bongere bizere. Izukire mu bantu bumva ko Imana idahari. Elelebota urakutasika, haleluya. Nibarangiza bamenye ko ari Imana ivuga. Harimo no gusengera abantu ngo bagarure ibyizere. Uri Imana ivuga. Amen. Yego. Uri Imana ikora. Haleluya. Uri Imana itabesha. Oh, haleluya. Erabatasika jebo. Mana ishimwe. Ndasenga cyane, hari abanyazwe, Yego, Mana. hari abarwayi, Yego, Yesu. hari abihebye. Amen. Uranbyaguje gutabara. Haleluya. Uri Imana ivuga, Mana uri Imana ikora. Amen. Nirukana imbaraga zose z'umwijima. Mu izina rya Yesu. Urebotasika jebotota, urambye ngo ntibakire Pasika, urabikoze. Urwaye, uremerewe, ntiyakire gukira mu izina rya Yesu. Imana iradukijije. Ya, urakoze cyane. Imana ishimwe cyane, kandi Imana iguhe umugisha. Turagukunda cyane. Twongeye turakuraritse ngo ni karibu kuri Aline Official. Amen, tuzagaruka. Yego.